Umuntu aba mubi bitewe n'umuntu akaba mwiza bitewe, ariko ibyo byose ubyifitemo. Yego. Kano kanya dushobora kuba turi kuganira gutya, ariko akubita nta mukandi ga situation tukabomorana byata nuko abantu bameze. Ariko muri rusange usibye ukuntu ibintu abantu baba bikora muri beza sha, mujya mureka kuri manganya. Nibyo abantu bikora, nubona umuntu aguhemukiye nibyo abari kwigira. Umuntu atashatse kuguhemukira ntago yaguhemukira. Ubundi ntago twaremewe gukora ibintu bibi n'ibyaha n'ibiki byose, wapi. Ntabwo tuba turi kwiyambika ishusho Imana itadushizemo. Uziko rero umuntu uzanye contradiction ivuguruza ko umuntu ari mubi. Nizera ko abantu ari beza, naho barabigira bakagarara. Umva nyine ko ari ukwigira. Formule turemwemo mu ishusho y'Imana si urukundo se? None zibituruba twigira turwemukirana kumva twarabikuye, nibyo baba bikora. Buriya niyo umuntu amemukiye bifata ka ari nka nature y'ubuzima, niko ubuzima bugomba kugenda. Mu gihe umuntu yashatse kuguhemukira agomba kukubomora nyine bikakaguhane akaguhanyuka. Uratuza ukamufata. Ati mume nagirane none nge ndenzeho iki ikumumaye.